kwa chini kwa wali jira njiwa njiri uwese kwa wakuri hiri iki ee kanti binde ubugarawo urashaka kuvuga ko amafaranga yo gutanga kuri barumuna bawe ngo bijye abapfuye ubusa koko n'ukuvuze ubugura komeje nabivuze mwana wanjye rwose wadufashije wafashije barumuna bawe kugira ngo bijye bahinze se hu Alo ni kwanda umuhenya yego niho ndaho umuhenya rari ngo mwumve tuvugane oya narata ndamukeneye cyane madam yewe aracyari ku kazi Inata mungere kwa ya kamyo yaje Iyihe Ni kamyo cha irute kukomanda Hei Akaba kwa mbakuwa utarukiwa nila mshofi ya Rizor Nsa kumabugira kwa lindo wa mjereje huyo mhulunziza Kumabugira kwa luchize ya raza Hei Changu wale kamwe telefone ya kukazi ni mbibjiza Hei ndu mvali vya bjiza kumutelefona kukazi kukazi mbibjiri Hei kwe Hei wa hiru kwa mada Hei mwrakoze kandi Hei kwe Eni mwinjire? Ego, sana wa mukecu? Yewe ni jewe mbonye ngeri no muraho. Muraho neza mwana wanje. Ngaturaho. Ugira abana. Murakoze. Uraho gatoka rako? Yewe turaho. Ego. Imutambuke mwicara ngizi ntebe. Ubu mwavuye mu hiragiye ki? Yewe. Eni masaa 12 za mu gitondo. Mwizi ndebe biragaragara. Munyihangane yagatandaje. Ariko urabona ukuntu hameze. Akane gitangaza. Ni busungu neza. Aha. Yawe. Mana yanjye sumbyifashe mone. Kaya maje nyambwiye ko nta muntu bavi ndimwe ngomba kwakira kwa muzimane muri iyi nzu. None dore nyina zanye na murumuna we. Ubusa mbigize ne. Keretse niba uriyaza ku mukecuru wenyine mbamuhaye agacupa kamwe ka byeri muri ariya mayoga yuzuye firigo yabuze kimwe ntayo mujinya asanze nakiri umukecuru ntakiyantwara ariko asanze musangiza n'uriya murumuna we sinzi uko nabyifatamo ndabona n'amasaha y'akazi arangiye niba kize baraza ya matelefoni yuba hafa kugera aha gufata imodoka itari y'akazi ngo yigire mu nduru burize asike ariko nagenda kuko atagaruka vuba nibwo mbakira nkana basobanura impamvu ntabafashe neza bakigera ariko ubundi umuntu utekereza aracya akina abavandimwe be koko bakamunukira njye narumiwe ahubwo agakiza abamutekaho umutwe bihetsa mbere yari umunabe ariko nimbona akomeje kwanga bariya bene nyina nanjye nzabanga none se nagirane singaho dore nawe ngo waraje abantu baje wanjye baje batera niko nabwiye ko mutagomba kujya mu nzu hano nkawe gatoka rakuru sinumva ukuntu waza muri urugo rwose ugasanga mwenyine nkundi wimye kandi mwageze gushaka kumuruga ibyo se kumuruga ibyo byo kumuruga wabibwiye nani ntabimenya se kuki tuyumvisha ko abanzi banezwe no kubona bene mugabo aryana ubugambo nk'ubwo singumva ngusabye guhaguruka ukajya kureba aho urara wumvise wabyanga utabaza jandaro muri byanze bikunze mama iwa musasiri ntacyo atwaye aryamye kuko yo kujya gukora n'imwe mwamwe mubwiye ariko se mwana wanjye ku mwana ryo hankundi urabona koko naryama nkabona ibitotsi muri umuna wawe imbwa zimurira inyuma y'uru rugo rwa yewe ahubwo ikiruta twajyana ntitwabura umugira neza uturarura akaducumbikira mwana wanjye maze tukazatahejo cyangwa se turare twicaye iruhande rw'umuhanda niba umugi utagira abagira neza yewe turakurebera kaburi ikibondo yawe urugendo rw'iwacu rutasabaga gukoresha imodoka turihinze tugataha n'ukuri tukakuvira mu rugo mwana wanjye rwose ndakwinginze cururuka ngo nshuruka nyabune cururuka rwose nagende nabivuze inki babarira mwene nyoko maze turare hano ejo mu gitondo tuzigendera dufata imodoka ya mbere mu ziji wacu maze tuguha amahoro usigare mu rugo rwawe ubwo umukecuru rwose abigusabye ndumva wababariye bakaryama kigali ni ukubakira abantu kuko bajya kurara ku muhanda babanda babuze amahoro ese ubundi mwaje gukora iki ko ariyo yayo yewe ariko mwana wanjye rwose mwana wanjye ko uyu murumuna wawe gatoka arakura yemerewe kwiga mu mashuri makuru ni akazi ke kandi so yakudutumyeho yabantumyeho iki yadutumye ngo mwana we ngo wibuke ko ari wowe imfura ye akaba ari wowe watanzweho byinshi mu byaratuze kandi ngira ngo bimwe uracyanabyibuka ngo maze rero ahageze ubu ngubu ngo nawe umugoboke
ushakire murumuna wa amafaranga bamwaka kugira ngo ashobore kwiga. Urumva? Kandi rero ngo amafaranga sayubuze. Ngo harya ngo yantanze ubyinshi? Ya gutanze ubyinshi ntabwo uzimirima yose ba. Aribyo namusabye. Bagurishaga niyo bagwatirizaga se. Ndio kubaza aribyo namusabye. Oya oya mwana wa oya nukuri ntuka kugira. Ngo nafashe ibyo wagombaga kuma aribyo nibyo gye. Ariko ibyo byose n'ibyiki kwa amafaranga utayabuze wariye murumuna wawe. Gye na amafaranga nifitiye yo gupfusa rwose ngubwire. Amashuri yange nayo nje kwiga. Abakiga bari yigira ntibanyigira. Wewe se ko bakurihiriye? Eh kandi binde. Ubwo rero urashaka kuvuga ko amafaranga yo gutanga kuri barumuna bawe ngo bijye abapfuye ubusa koko? Nukuvuza ubwo urakomeje? Nabivuze. Mwana wanjye rwose wadufashije, wafashije barumuna bawe kugira ngo bijye. Bahinze se hubu. Reba nk'ubu ngubu turihirira barumuna bawe batatu bose. Kandi ureba ntacyo dukora aho. Nta kazi tugira ntacyo. None iso agusabye kurihirira umwe gusa? Umwe nabihakanye ibyo koko birakunanye nabihakanye rwose ariko ndayo mujinya mwana wanje washubije amaso inyuma ukibuka cyangiye tutaryamaga dutinya ko wazaba umugaragu w'abandi noneho sinabayiwe maze nawe ugaharanira icyatuma barumuna bawe bazibeshaho mu gihe kizaza nawe mujye muramuhagarira bazige noneho ariko ngibyo nibyo mugomba kungezaho ahubwo nta makato tujya hano ni wanje n'amafaranga musaba ntawe tuyafatanyije urumva agatokora ko ubwo yari hano nako amafaranga yo kumutangaho nayatwika koko nayatwika rwose urakomeje ndakomeje ariko rwose uyu mwana wange yahindutse ate ko ari nabyo gucumbika byo iyi nzu yitamaye nini cyane rwose none se madame abasasire muryama ariko mutaye kare izi ubu ufite amafaranga y'urugendo ko ariyo yayo ariko se mwana wange ayo mafaranga twayakura hehe kuko nawe nayo tuzanye nayo twagurijwe n'inshuti ahubwo twari twizeye nyine kuzayaduha tukaba ariko mwagiye muri iki byo tera mbabazi mu mafaranga atarayanyu ariko mwana wange rwose ayo kubajyana yeze rwose mu gitondo nyirankundo w'imyaya yabahe nawe kwishyura imyenda mwari mugende mugurisha imirima cyangwa amatungo musigaranye mwishyu aho mbivuga nanga ni wowe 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 nabwo nayo kwihira abana banyu mu mashuri n'ibindi bindi rwose nako sinkomeje no gutigiye cyanjye nitabye umuntu wantumye hariya mu rwiro yo mbega mbega abantu babaye abaskopi mana y'u Rwanda we yo rekumenya baroga